hano hari uwatwandikiye atubaza ngo kurongoza intoki bikora bite cyangwa se ni kubera iki umuntu abikora. Ni ikibazo abantu benshi ntabwo babizi kandi twagiye tubivugaho inshuro nyinshi. Kurongoza intoki bibaho. So ikintu cya mbere ugomba kwanza kumenya, kurongoza intoki bibaho. Icyo bita nyine wenda gutera finga ni ukuvuga ngo abari bugutera nyine intoki. Ni ukuvuga ngo rero kurongoza intoki bikorwa iyo habayeho impamvu zitandukanye, ariko kurongoza intoki ubundi biri mu bintu abantu bakunda gukoresha mu gihe bari gutegurana, ariko ntabwo biriya bitegura umugore, sibyo? Nubwo abagabo bamwe na bamwe bajya babyitwaza cyangwa se bajya babyifashisha ugasanga arimo arabikora, ariko biriya ntabwo bifasha umugore, sibyo? Ni ukuvuga ngo iyo uri gukora, iyo umuteye umugore wawe finga kandi ari uri kumutegura, umuhemukiye kubera ko umeze nk'aho utangiye kumurongora, na bwa bubiri bwatangiye kuza busa nk'aho bugiye, urabyumva? Busa nk'aho burangiye kubera ko wakoze ibintu bimeze nk'aho watangiye igikorwa. Rero bivuze ngo biriya ntabwo bikora urimo uramutegura, tubyumvikane. Biriya ubikora n'ubundi umeze nk'aho watangiye kugira gute kumurongora. Hari igihe utangiye gukora imibonano mpuzabitsina n'umugore wawe, noneho bikaba ngombwa kwita urangiza vuba. Icyo gihe witabaza intoki zawe, ukazitabaza, ugakora uko ushoboye kugira ngo abashe kwishima, ukakoresha intoki. Kandi intoki narababwiye guys, mujye muca inzara zanyu. Ubundi inzara ntabwo ari ubusirimu, gutereka inzara ntabwo ari ubusirimu pe. Gusa ubona iyo umuntu azifite ziba zisa neza, zimeze neza, njye ntabwo nabipinga, ariko nanone ntabwo ari ubusirimu, ntabwo ari isuku. Like nk'abantu bajyana amazi muri toilette, ntabwo wajyana amazi muri toilette ufite inzara zireshya kwa kundi tujya tubona, biragoye. Ntabwo wafata umuntu ngo umukorakore inzara ziri ku mujomba, ntabwo ibyo bintu byaba bifite gahunda. Ntabwo ushobora kuba wamutera finga ufite inzara. Ibyo bintu ntabwo bishoboka, nta n'akantu kazima yakuramo, sinkubeshye, kandi uko niko kuri, nta n'ikintu kizima yakuramo. None se guys, muragira ngo bigende bite? Bigende bite koko? Niyo mpamvu rero tubabwira ngo mukore iyo bwabaga, mbese ibishoboka ibidashoboka mubikore mu rwego rwo kwitangira urukundo. Niba inzara zawe zikunda, basi byibura ihangana ukureho n'iz'iburyo, kugira ngo ujye ubona ukuntu ufata igitsina cy'umugabo wawe ugikarisi, kugira ngo wenda nawe mugabo ujye ubona ukuntu watera umugore wawe finga, sibyo? Ukamutera finga. Tuzi ko abantu benshi bitabaza gukoresha finga bitewe n'uko wenda umugore wawe nibwo ukirangiza kandi umugore wawe ntiyarangije, ukifashisha intoki twawe tworohereye rero, ukatujyana nta nzara ziriho, ukatujyana neza, ugakora kuri rugongo y'umugore, ukayikoraho neza, ukayimanuka ukayikoraho neza, ukamera nk'uri kumucumita, ukazikoresha byangombwa ugakoresha ebyiri, umva umugore ararangiza. Bwira umugore wawe ryamugaramye, ubegeranye amaguru, ujya afatanye pe. Nurangiza wowe mugabo ufate urutoki rwawe urushyire kuri rugongo y'umugore wawe, nurangiza ufate imoko ry'ibere, nurangiza rwa rutoki wohereje ku mugore wawe ujye urugira gutya, umere nk'umuntu uri kumucumita. None uzambwire ko umugore wawe atazarangiza, azabuzwa n'iki se? Njye nkunda kubabwira mukagira ngo ni ibintu biri aho biri burake, ariko guys, abantu mu by'ukuri turagerageza ntabwo tutagira ngo kugira ngo tubafashe. Kandi iyo ubigenjeje gutyo umugore wawe akarangiza arishima akagushimira,
ndetse no kurangiza vuba nta kibazo aba kibifitemo, kubera ko nawe ikiza aba yakibonye. Ariko niba urangiza vuba umugore wawe azahorana inkeke, azahora kwibazaho, azahora gutekerezaho, yibaza avuga ati si umugabo wanjye urangiza amasegonda, ese ubuzima nzabamo kugeza ryari? Ariko niba ugiye tekinike gukoresha filime, urumva zifite akamaro, ifite akamaro. Ndetse niyo umugore agira amavangingo menshi ukarangiza mbere, ufite ukuntu wohereza intoki ukazoherezamo imbere, uzizamura aranyara, guys, aranyara, amazi akamushiramo, kanyumira nkaho uri kumurongoza imboro yawe, kamucumitisha intoki, warangiza ukazikuramo ukazikubitisha amazi akameneka kabisa. Uko niko kuri ndi kubabwira. Bivuze ngo rero uko byagenda kose, niba uri umugabo ukaba warashakanye n'umugore wawe mukunze, kora uko ushoboye umukemurira ibibazo. Finga zifashishwa abagabo barangiza vuba, ntabwo finga zifashishwa ngo uri gukarisa umuntu. Iyo urimo uramutegura ubuhugu bumwangirije, ubutumye ibitekerezo bye bisubira inyuma, kandi ntabwo aba ari byiza. Ibyo bintu tuzabimenye, ibyo bintu tuzabiha agaciro, ibyo bintu tujye tuhora tubitekerezaho mu buzima bwacu bwa buri munsi. Tumenye yuko finga idakoreshwa mu gihe cyo gutegurana. Kireka ahantu ushaka kugakoresha agatoki, hahandi uri kumukora kuri rugongo gutya, kubera ko tuzi ko rugongo ari moteri y'abagore kandi ituma bahaguruka vuba. Ushobora kubyifashisha. Iyo utifashishije urutoki uri kugira gutya kuri rugongo y'umugore, ukoresha igitsina cyawe wa mugabo we, ugafata igitsina cyawe ukagikoresha gutya kuri rugongo y'umugore. Ibyo birafasha, binatuma umugabo wawe agira ate, umugore wawe aza muri modo. Ariko kuvuga ngo ufashe intuze ngo bigenze, oya, ibyo ntabwo ari byo. Mubimenye, mubiha agaciro, mubitekerezo nk'abantu mubatse ingo. Izi nyigisho turi kuzigisha, hariho umuntu wanonganyije ambwira ngo abana, ese reka mbanze imbabazi mw'abantu, abana muvuga isi tugezemo ni imeze ite? Ese abo bana, umwana ajya gufata telefone nini akajya kureba ibyo bintu atari we wabigizemo uruhare? Niba uzi ko umwana ari munsi y'imyaka 18 umuha touch kubera iki? Umuhereza telefone nini kubera iki? Tutabeshyanye, usibye ko ababyeyi nabo bafata abana babo bakabaroga. Izi telefone nini, izi mbuga nkoranyambaga, yaba Facebook, yaba Twitter, yaba ibiraho ni ibiki? Natanareba n'izi video zanjye ngo ngamenye uko abikora, azajya no ku ma XX video n'ibindi. None se iyo wamaze gufata telefone nini ukayihereza umwana utari wagize imyaka y'ubukure, egari ko wamurangije, ibyamubaho byose wowe wabigizemo uruhare. Rero njyewe zino video nzitegurira abantu bakuru, ntabwo nzitegurira abana. Niba rero umwana wawe waramugize umuntu mukuru, ntukabindenganyirize, kuko simba ndibuze gutoranya ngo mbabwire ngo mwege ngo muri abana ngo ntimuzirebe. Oya, wowe wamuhaye telefone, egari ko agomba kureba ibiba muri phone. Hari ikindi se? Ntimukandenganye rero.